Bayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu n'abanyarwanda bose badukurikiye ndagira ngo mbanze mbasuhuze kandi nongereho gushimira abamaze kurahira kubera inshingano bemeye gufata mu nyungu z'igihugu cyacu. Biba kenshi rero ni ibisanzwe abanyarwanda aho bari hose mu mirimo yabo isanzwe niyo bahamagariwe gukorera igihugu ku buryo nk'ubu ndetse birimo ubwitange kenshi cyangwa hafi bose barabyitabira nagira ngo kuri iyo mpamvu mbashimire icyo nakongeraho ni ukwibutsa gusa inshingano nk'izi n'iz'abandi benshi bamaze kunyura aha ni inshingano dukwiriye gufata n'ubwitonzi n'ubushishozi cyane cyane ko izo nshingano icyo zidusaba ni ugukorera abanyarwanda abanyarwanda bose nta n'umwe dusize inyuma tukabakorera ku buryo bwose bushobotse ubwo dushoboye bijyanye n'amikoro igihugu gifite cyangwa andi gishobora gukomeza gushakisha hirya no hino kenshi ndagira ngo mbone n'umwanya guhanura kenshi abantu bararahira bafata inshingano nk'izi bazemeye bazikunze ndetse banazishoboye ariko turabizi ko hari bigenda biboneka usanga barahiriye gukorera igihugu gukorera abanyarwanda gukora ibishoboka byose ageraho akaba ari we wibanza muri izo nshingano akora ibimureba kurusha ibireba igihugu nk'uko biba byarahiriwe ubu ni umuco tugenda turandura iyi myaka yose ni umuco wari warabaye karande ku politiki twagiye turandura muri iyi myaka nka mirongo itatu ishize ntabwo byaba ubu rero bishobora kwihanganirwa gusubirwamo ku bakozi bafite inshingano ziba ziremereye nk'izi ziba zireba igihugu cyose ariko iteka abantu ni abantu ubwo dusanga abantu bamwe babigiyemo ariko iyo abantu bagiye muri ibyo nk'ibyo ugahanura ugasubiramo ukereka ibitari byo kandi uzi ngo baranabiza ahubwo babyirengagije gusa ubundi ugenda ubakebura ubundi ntabwo bikwiye kuba bisubirwamo kenshi bigeraho abantu bagafata umurongo ariko ndavuga iyi myaka yose ku gice kinini byari bimaze gufata umurongo hari abantu bake bakomeza kutabyuzuza ariko
cyangombwa nuko twese dufatanije n'inzego zose dukwiye gukomeza kubagorora no kubagarura mu nzira cyo gihe umuntu wamuhaye amahirwe nayo iyo yabonye ikibazo cy'ubuntu kuba umuntu noneho bigeraho bikaba guhitamo ibitari byo kandi ibyo ibiri byo bihari bizwi ndibwira rero ko mwebwe abaminisitiri cyangwa abandi bashinzwe izindi nzego mu buryo butandukanye maze kuturahira imbere ndagira ngo mbibabwiye mwebwe ubwanyu hano binabanyuzemo bikagera no ku bandi bose twakomeza tugatera intambwe iza ministeri rero abaminisitiri bamaze kurahira yaba Patrice Mugenzi yaba Dr. Mark Cyubahiro Bagabe izi ministeri zifite uburemere ku iterambere ry'igihugu cyacu ariyo ya Dr. Patrice Mugenzi ayoboye ari niya Mark Cyubahiro ndizera ko ubundi murabyumva kandi mubifitiye ubushobozi ntabwo ari mwe rero gusa iyo mugiye kuyobora n'abandi bose iyo bagiye kuyobora ntabwo ari wowe kugira ngo ukore ikintu kizima gusa nk'umuntu ahubwo inshingano iba iri no gukurikirana no gukorana n'abandi mukorana ku nzego zayo zose kugira ngo nabo buzuze izo nshingano uko bikwiye nta twese ntabwo umuntu agiye akora ku giti cye kumva we yujuje ibyangombwa ari umwere ntabwo bikunda kubera ko iyo uri umuyobozi bijyana n'iby'abandi bose uyobora bakora ntabwo wagira umuyobozi mwiza ngo ugire abayobora babi ntabwo bikunda haba hari ikituzuye gukurikirana ibyo dushinzwe ureba ko ibintu bikorwa uko bikwiye aho ngaho dukunze kuhagira intege nke mu mikorere uko njya mbibona murebe rero uko mwafasha kubizamura turekeye guhora dutera intambwe ebyiri tugasubira imwe inyuma bigahora ari urudaca gukora gukurikirana ko n'abandi bashinzwe ibindi babikora icyo ni ikintu cya ngombwa ngisubiyemo inshuro nyinshi nzakomeza kugisubiramo ariko na bamwe bavuga ko ari rwo batinya gukora ngo badakora amakosa cyangwa gufata ibyemezo ngo badakora amakosa kudakora no kudafata ibyemezo ubwabyo ni amakosa naho amakosa bayahungiye rero naba no kugerageza ushaka gukora wenda ugakora amakosa ibyo biba byumvikana ko umuntu yakoze amakosa nk'umuntu ariko yakurikiranaga yakoraga iki ariko kwicaraho cyangwa ukafata ibyemezo ntukore kubera ko udashaka gukora ikosa ahubwo kabaye ubwo warikoze kandi riremereye yo kutagira icyo ukora bijyanye n'inshingano ikindi narangirizaho ni cy'urwenya gusa kugira ngo mu minsi ishize hari amazina
agenda za mu butu ha izinshingano abantu bakibwira ko nimuri amazina murasanga hari muri sani ryanjye abantu bazi ko abantu nshyira ku kazi bari umuntu banjye cyangwa abakuru banjye cyangwa ariko ntabwo ari byo abanyarwanda bita amazina yacu arasa ku mpamvu zitandukanye ndetse hari no nanjye ubwanjye ngira ngo niswe izina ryanjye bikurikije umuntu wari uzwi cyangwa wari ubanye n'abanyitse izina hari n'abashobora kwita izina umuntu wenda arigiye bahereye kuryanjye ntabwo bivuze ko tuva mu muryango umwe ko nahaye umuntu akazi kubera ko tugira icyo dupfana ntabwo ari byo ngira ngo mpanagure iyo confusion iriho naho ibindi birazwi ngira ngo dukomeze tugerageze gukora uko bishobotse guteza igihugu cyacu imbere kandi dukorane inzego zigomba gukorana abantu bagomba gukorana nta muntu ukora wenyine ngira ngo rero birumvikana ibisigaye mbifurije akazi keza hanyuma ibindi tuzaba duhura muri ako kazi nyine murakoze